urabizi ko mateka ya cyane twaviriyemo muri quart de finale tuvanwa mu na equipe yatwaye igikombe iyo yabaye disqualified urumva imibariza abamyinshi no tuzarebe na tirage au sort izaba kuri 17 Maroc icyo gihe umuntu yasaba kujyana na bamwe muri staff kugira ngo barebe bahure n'abandi batoza kugira ngo batangire baganire kuri za match ya preparation ariko ibyo byose bisubiremo ni in case dutsinde dimanche ntituratsinda biravugaga twibagiwe umukino tutegure iyi finale kuko niyo ticket.